twongeye kubahereza ikaze mwege mukurikirwa ga comedy. Uyu munsi turi kumwe na Kia, Dr. Kia. Ariko Kia, kubera icyo wahisemo kwitwa Dr. Dumuvuza imitima yakomeretse. Imitima yagoswe. Imitima yagowe. Nisoro ugiye kuvuga gute? Nanjye uvuga akantu katari keza, ni imitima yakomerekejwe. Nabande? Abakobwa. N'abasore. Oya, abasore ndi barimo, n'abakobwa gusa. N'abakobwa gusa? Yes. Nose ukunda abakobwa bangana iki? Bari impamvu ngo n'abakobwa. Ubizi ko batubyara se. Ako ni kujya witwaza sha. Iyo ni indwara y'uburuzi. Uramuna kujya. Iyo ni indwara yanjye igihe cyose. Yego. Yes. Ura muntu nanjye sinzi yari kujya. Ariko urabona nyamara nushaka kujya ku ishuri. Reba iyo miziga bayikoreye. Uramwita wakubeba. Hey. Yes sir. Nyine ikintu gitumye ngo hamagara none aka kanya. Yego. Aho tugiye gushutinga comedy. Yego. Ahubwo ngiye kukubaza ku buzima busanzwe. Ubuzima busanzwe? Ubuzima busanzwe abantu bamenye ukuntu nyine Kia abayeho. Udasanzwe n'ubuhe? Ntabwo ndaza kukubaza niba ngombwa. Ndahari wese. Ko nzi ko wize. Yes sir. Kandi nkaba mbizi ko abasore tungana gutya tuba tugomba gukunda igihugu. Yes sir. Ikintu wakoze ukimara kwiga ku buryo kigaragaza ko ukunda igihugu ni iki? Nagiye muri Youth Volunteers. Wagiye muri Youth Volunteers? Yes sir. Nibo bambara Real Madrid? Oya. Bambara iki? Bambara tujire. Turihe? Nagasiza mu rugo. Ugasiga gute? Nuko ndanije mu bikorwa by'iki harya buriya biteza igihugu imbere. Nukuvuga ngo gutyo waje kunyana yimbwa. Oya. Waje mu bubwa. Oya. Mbega nuri gukora ikiganiro n'imbwa? Niwo byivugiye. None se ushatse gusobanura iki? Mu mbabare banya kubaho. Jya umenya ibyo uvuga ubutahasha. Ndiyo fan. Twagiye. Yes sir. None se? Yego. Kubera icyo wahisemo kujya muri Youth Volunteers aho kujya kurwanira igihugu? Oya, byose bisa nkaho birimo akanya. Bisa nkaho birimo ariko ntabwo birimo. Uriya avuze umuyufu. Umushaka gufata risk zose. Yego. Yes sir. Nizo gucana inyuma. Oya. Urambeshe. Nizo kwiba. Oya. Nizo kugambanira igihugu. Oya. None se risk ufata niziye nk'umuyufu? Iyo uvuze nk'umuyufu. Ni umuntu ukora ibikorwa. Atagambiriye kugira inyungu za ku giti cye. Abagambiriye inyungu za bagenzi be muri rusange. Nese nibyo wahisemo? Ibyo nahisemo. Ko bitagusa. Oya, urambeshe. Umuntu wese wambara umupira wa Real Madrid aba yirata. Oya. Bajya mvuga ngo Visca Barças. Uko bigaragara. Esa. Uri umusore ufite imbaraga wakakwiye kujya mu gisirikare. Gikorokoro mara shimwa n'Imana n'abantu bakobwa bajya bamurwanira umunsi ku munsi. Ni bangahe barwanye? Biragoranye. Cyakoze barwanye ndabaza. Wabavuga. Mukaga Purari. Urasabesha. Yarwanye na Jigimari. Reka arwanye na Cesari. Bari kugupfa. Oya. Bari gupfa amagambo mvuga. Cyakoze akabi gasekwa nk'akeza. Akeza gasekwa nk'akabi. Ubwo se nkawe n'iki barwanaga bagushakaho? Ahubwo se n'icyo utabona. Ubwo se n'iki ndi kubona? Ndi kubona imifupa ngo n'akaboko. Ibyo tubireke. Twagiye. Harya wasoje kwiga ndabizi. Wize iki? Nize iki? Biragoranye. Mbwira. Breathing construction. Wize kubaka? Yes. Ese wize kubaka? Wize kuba engineer? Byose nabiba. Byose wabiba? Yes. Imirimo ibiri yananiye iki? Ntago mbizi. Impyisi? Oya. Isa n'impyisi. Uri iki? Ndumuntu. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu washobora kuyishobora. Ndiyo. Twagiye. Nimba warize kubaka? Aka kanya n'icyo uzi kubaka ku buryo bavuze ati niba waba usinziriye uracyubaka. Kari hafi ya byose. Oya. Wowe ntomboza. Ngutomboze? Yes sir. Washobora kubaka piramide? Piramide? Ziri mu Misiri. Byansaba ko banzanira icyo bita breakdown, zinteruza amabuye. Breakdown zigutereza amabuye? Yes. Aka kanya ndakubwiye ati ikintu wakora ubaye unasinzira ukagishobora. Yes sir. Umbwiye ko ari byose. None ndagutunguye utangiye kwitabaza abandi. Ariko nyine urumva ko buri kazi kose gakeneye ubuyede. None izo breakdown zawe zibaye abayede? Yes sir. Noneho breakdown zikaba baki? Breakdown? Nawe uri kunchallenging. Abayede bakaba baki? Abamani power bakaba baki? Abantu bo? N'abantu. Ni ukuvuga ngo wabyishe. Mu buzima buri muntu wese akenera inyunganizi cyangwa umwunganizi. Partnership. Yes sir. Iyo ship uyikureho. Partner. Partner. Umufatanyabikorwa. Okay. Twagiye. Umufatanyabikorwa. Shahoda ni iki? Shahoda. Share uri kumva akantu ka share. Gusharinga indirimbo kuri Bluetooth. Okay, stakeholder. Yes sir. Stake uhita umenya ko ari igikuba cya ugiye kubetinga. Kubeshi. Yego. Ndiyo.
twagiye. Yes sir. Piramide harya ngo wasaba ama breakdown. Yes sir. Niki kintu uzi kubaka? Amakaro washobora kuyubaka? Kibita Tyler Works. Banzu bizisha. Sukuvuga ngo ndabizi ahubwo naranabyize. Warabyize waranabimenye. Twagiye. Yes. None se kiya? Yeah man. Konzi kuri umuntu ukunda Bibiliya. Yes. Mubajije ikibazo wagisubiza? Nagisubiza. Twagiye shyuha. Ku rupapuro rwa mbere muri Bibiliya. Yes sir. Ni itangiriro nkuko tubizi. Yes sir. Ku rupapuro rw'ijana. Yes sir. Handitse ngo iki? Muri Matayo 5 aravuga ngo ntago ariho nkubwiye. nyine niko handitse. Handitse ni muri Matayo. Handitse ngo bazumirwa. Ninde wabyanditse? Matayo. Ariko nakuriye amakuru ngo umuntu wanditse ngo bazumirwa yagiye kuvuga ko Imana igira mukuru wayo ngabishyire muri Matayo. Nuko yahise apfa yishwe n'agahinda nibyo. Nanye byumva gutyo. None se urabyemera ko kiriya gitabo cyanditswe n'abantu? N'abantu bacyanditse giprintingwa n'imashini. Kubera iki? Twizere ibyo abantu banditse. Oya nibyo babwiwe. Barabyandika. Ninde babibwiye? Unjanye mu mateka maremare. None se kukunda Bibiliya ni gute mu mateka utayacukumbuye ngo uyamenye? Cyanditswe na Adamu. Tubwire. Cyanditswe nande? Cyanditswe na Timoteyo, Mariko na Yohana. Yes sir. Asa n'ukubera iki? Yes sir. Bari abantu bose bo muri Bibiliya. Yes sir. Amazina yabo ari abazungu gusa. Ngaho tekereza hari Matayo. Iyo bashyira rukara rwa bishinga byari kugenda ute? Rukara rwa bishinga yishe umuzungu. Ari kumanisi yose. Niyo mpamvu bahise bavuga ati Ibinyafurika byadukwengeza. Reka tubireke. Ariko aronzi harimo wabita Rushigajiki. Yes. Rushigajiki yavuze ngo iki? Rushigajiki yaranditse aravuga ngo kuko Imana yakunze abana bayo. Yemeye kuba umwana wayo ikinege Yesu Kristo. Atanga kugira ngo uwizera wese adakora iki? Atarimbuka. Atazaseba. We ntabyo uzi uri kubeshya. Ntago mbeshya. Twagiye. Yes sir. None se ninde wanditse ngo utazi umurunda mu nzu ninde? Wo n'umugani. Nyine byanditswe muri Bibiliya. Urabeshya. Nakandi kantu navumbuye. Yes sir. Big Boy byari byanditswe ko kazaba. Nyibutse. Kazabiki. Big Boy niki? Umuhanzi. Nyuma y'ubuhanzi ni mutekano. Byari byarahanuwe kazaba mutekano. Kibazo ni mutekano w'inzara. Oya. Big Boy ntago ari mutekano w'inzara. Umbabarira ndibeshya. Uw'inzara ntago ari Big Boy. Ninde? Ni Jason. Jason reka afite indirimbo bita Impeta. Afite indirimbo bita Impeta. Wamina Rogan guy. Wayishakira. YouTube. Ubu gutyo ngiyeho nayibona. Genda wandika Sodoma ati wo indirimbo. None se umbwiye ko yitwa Impeta, Sodoma iraturuka he? Sodoma Impeta no kundeye zose n'indirimbo z'abajene. Nukuvuga ngo bemeye kuba abahanzi. Yes kugira yeza abanyarwanda ibyishimo birenze. Urya mbaye nk'umuntu bagira inama nababwira ngo ibyo bintu nta bintu bibirimo. Uri umucandege. Oya ntago ndi umucandege. Uri umuki. Kuko mbabwiye ngo bakomerezaho. Yes sir. Bahita bavuga ko ibyo bari gutekereza nanjye aribyo ndi gutekereza. No. Ngaho tekereza. Ubwo si igihe bakoreye bari bahembwa. Oya. Nukuvuga ngo ibyo bintu nta bintu bibirimo. Oya. Twebwe igihe twakoreye twari twahembwa. Tuzahembwa ryari? Mana nibishaka. Nyamara natwe ibyo bintu tubyihorere. Ntago twabyihorere. Nta bintu bibirimo. Wese kiya? Yes sir. Babukubi bari. Ukubi yagiye gushora amakara kandi namwe namubwiye atereke birandu by'ubuhanzi yo mayi yanza kunyumva. Ubu se niba mufata bizagenda ute? Baramweza isansu bya muri nyashi. Ajya yibagirwa ko yize. Kajya bimenye. Diplome ishobora gupfa ubusa. Amezi 6. Wabibaye. Nashaka reka ibyo bintu. Waje aba yatashye mugani. Yes sir. Wari urahariku. Ndasekeje. Urasekeje? Yes sir. Uyu muntu uri kukureba ko atari guseka. Uyu muntu mureka afite ibibazo byinshi cyane. Ntago afite ibibazo kuko yaza kuba afite ibibazo ntiyari guhagarara ngo arebe imbwa nkawe. Ntago ndi imbwa. Uri iki? Umugabo. Tubwire. Nababwiye. Kiya. None se kiya? Yes sir. Abantu batakuzi. Yes sir. Hari abantu bajya bambaza ngo Yes sir. Kiya ni umuntu ukunda abakobwa. Babibeshye cyangwa bavugisha ukuri. Yenda kubwiza ukuri abakobwa sinzigera amanga korera ko aribo batubyara. Ako kantu ni kugenda ubashukisha. Man yari principal yangendera. Konzi ko hari umuntu ugiye gutera inda. Niko bavuze. Urambeshye. Ibyo ntago bindeba tuzabyemera tubibonye. Ibaze nawe tekereza uteye inda ku myaka ya 21. Ubwo byagenda ute? Bamubyara ukamurera. None se basi nta n'inama wagira abajene nk'abo ngabo bafite ibyo bitekerezo. Abajene cyane ababwira. Ira minute 5 ya nyuma. Ibishimishije. Ariko amasaha 24 bari imbere cyangwa indi myaka. Shobora kwiba muri ahantu bita muri isolation room. Yego. Yes. None se ko nawe mbikubajije nkumva urabishyigikiye bimeze bite? Ntago mbishyigikiye. Uri nyine habaho kwibeshya.
ariko babyize uko ikintu mu gihe cya nyacyo. nuko nta bantu bari baguhaye amashyi bazayambakira nibayibona bazaguha amashyi nose ujya wifuza ko baguha amashyi aho kugira ngo mere amashyi ko ibyo nakoze uzangayira ibyo navuze. Yego iyo principal ni nzima nawe ibonye ni nzima kabisa. ndiye fan noneho ngiye kukubaza ikibazo tari bimbaza kiya bisobanura iki? Kia solento kia rakere kia yumuntu wira ndavuga ngo banyita kiyo wera kano akazina korohereye aryohereye amarwi mukumbishe wese yakifuza kumenya ubusobanuro bwawe azanshaka zagushake ni hano bakuboneye anga babwa ati memuretse agapfundikiye gatera amatsiko nakaye gapfundikiye ufite agapfundikiye wowe ejo bundi nasabye sheri wanjye kukanduza arambwira ngo karacyapfundikiye shangu gatera amatsiko nawe niko ufite ndaga imana yangu bisishoka byagenze ute nuko nanagiye guzarera imana yabitera bimfataho gutyo none se aho kugira ubu umugabo naho kugira ubimbwa wabiki aho kubimbwa nabimva nyore simva irihe mu byo navuze ntago mbizi aho kugira ubu umugabo naho kugira ubimva wabiki aho kugira ubu umugabo naho kugira ubimva nawe umugabo ntago wabimva reka ni ukuvuga ngo iyo wanze kubimva uba wanze no kubimbwa. Yes sir. aho kugira ubimbwa naho kugira umugabo wabiki nawe umugabo waba umugabo. Yes sir. none ko nzi ko abagabo bagira ibibazo byinshi. Yes sir. harimo ibyo mu rugo. Yes sir. mu mitwe yabo baba bari stress cyane. Ndabyumva. wahitamo kuba umugabo Yes sir. ufite ibyo bibazo cyangwa wakibera imbwa batazagira babaza ikintu na kimwe. nawe umugabo waba umugabo. Yes. ko tuzi ko abagabo bagira ibibazo bigiye bitandukanye. Yes. harimo ibyo mu rugo. Yes. hari ibiba biri mu mitwe yabo. Yes. mu gihimbwa. Yes. nta kibazo na kimwe ibishaka kwiteza ngo ibishaka kwigira neza ibishaka kwirirwa iseka. Yes. nta muntu ibishaka ko ayivangira. reka je nshaka umugabo umugabo ariko nufata risk kugira ngo abiki umugabo afata risk nyine kugira ngo byo yafatiye risk nibimunanira ejo azabona uburyo abikosora. nakubaza ikibazo kimwe. yego ubundi umugabo bishatse kuvuga iki? umugabo Yes. umugabo ni umuntu wiyemeza nyine nk'iko nabivuza hejuru. Yes. ni umuntu ufata risk akamenya ko niyo nta gisubizo yaba afite agomba kugishaka. nibyo yego anyereka ngo inyunganize iyo bavuze umugabo si ubwanwa samanone iyo bavuze umugabo ni ibikorwa. Yes. aka kanya uri umugabo. Yes. ibikorwa birihe? ibikorwa amagambo ngo bwayo nyine bwayo nabyo ni ibikorwa. ni ibikorwa ye ko ari amagambo tubwire. ibikorwa ngora nabyo bwabyo ni ubugabo. ukora ibihe bikorwa wirirwa wicaye oya ufite abana benshi ufashe. ufite abana benshi ufashe. Yes. nta n'umwe wabyaye urimo. ubafasha gute? uri Imana uri Yesu. ni gute wihaye inshingano zitakureba? tubwire. iyo bavuze gufashanya wumva iki? njyewe iyo bavuze gufashanya ni ukuvuga ngo fasha uwamfashije njye. ntabwo mwemeranya nawe. ubigenda ute wowe wafasha batagufasha? ubigenda ute? buri muntu wese ufite icyo urusha ugomba kumwegera ukamwereka ko ukamweza ko bya bindi umurusha. none se nibyo ukora? ndabizi abantu benshi barusha ububwa nibwo ubaha. navuga ngira ugira iki? ubugabo. ugira ubugabo. turabizi ko buri musore wese aba afite ubugabo. ahubwo ubwo bugabo ubutwara gute? bagubaza ikibazo kimwe. cy'umugore bamwita umugabo. umugore bamwita umugabo. yakoze ibikorwa bimeze. uratubwira aho bamwitiye umugabo? kugira ngo uriya mugore yakoze igikorwa cy'abagabo. bande babivuga tubwire. bari abanyarwanda. bahe nanjye ndi umunyarwanda sinjya mbivuga. ndabona uyu munsi none hari imvange kabisa mu kanya akavura kare kagiye kugwa none akazuba kongeye karashe. n'agatogo. none se nitujya mu gisirikare kugomba kubanza gusaba imbabazi z'uko wanze kujya hakiri kare. uzazisaba gute? tubwire. zisabira hano bibone. yego banyakubahirizwa ndabasaba imbabazi z'uko nanze kujya mu bikorwa bya leta no gucunga abaturage. kwezi itariki ndazi umunsi n'uwariwo umwaka simwibuka neza. mu mbabarire ngiye kuza mu ngabo z'igihugu kandi ndagaruka bakinisha. ni urukundo waba uri gusaba? ni imbabazi waba uri gusaba? ni imbabazi. mu by'ukuri mu gisirikare basaba imbabazi akaboko bagashyira ku mpanga bagatera isoni. ni gutya? ndasaba imbabazi z'uko nanze kubahiriza gahunda za leta. uba ureba mu zuba udafunga amaso. wapi? mumbabarire. ibyo nkubwiye niko babigenza. tuzabikora nitugerayo. muzabikora nimugerayo. kandi ukaba wiyemeje ko utazigera wishima ku kibuno wo kubisa inkoni. kandi inkoni ngiye abahagurukira ni 500 ku kibuno. ku kibuno 200 mu kwaha
300 nyuma y'amarwa. Yes. Hari n'izindi 93 bakubita kunda. Hana kandi bajya bakoresha. Amatafari 5. Kazika urudodo. Kazika ku misgeri. Bakagushira ku musozi bakakora iki? Bakakunanabika. Nari kunana. Ukabanza ugashyira ubwenge. Kugiye. Ukabanza ugashyira ubwenge. Kugiye. Nukuvuga ngo babwavuyeho sha. Nukuvuga ngo ufata umwanzuro wo kujya mu gisirikare nta bwenge ufite. Ufite. Nyoze kuvuga ngo babwavuyeho. Iyo bwavuyeho ni gihe bagweza bya bihano. Yes. Kandi ukigera mu gisirikare mu gihe watinze kujyayo. Babanza kugukorera ibyo. Baramye ngo baza kugaburira ingunguru ubunyobwa. Ugira ubanza ugira ivuta. Ingunguru y'ubunyobwa ishyakoze. Yes sir. Nase ingunguru y'ubunyobwa. Yes sir. Ninde uba wayitetse? Ntago bayitetse. Bababusye ndavuga icyonga kubumva icyonga cyangwa ubunyobwa. Barabanza bakabusya. Bakakuzana bakabikoramo agasosi. Ukarya kugiuza n'ivuta. None se tubwire niba warigeze kujya mu gisirikare na rimwe. Yes sir. Uratubwira ukuntu amapeta agiye akurikirana. Uhereye ku rya gatatu. Rya gatatu? Ni peta baheraza umuntu yisha babisha 18. Baryita ngo iki? Kubeshya barakuzibagura. Ntago njya kubeshya mama tuzababwira cyo nabyizeho neza. Yego. Nukuvuga ngo ugiye kujya mu gisirikare utazi n'ukuntu amapeta akurikirana. Oya nzabimenya bitewe nuko bari kugenda bayamba. Bande ndakubaza. Abakuru bandi. Abakuru bawe? Yes sir. Nukuvuga mu gisirikare yo bakuru bawe? Yes sir. Kuki bahise kujyamo? Wowe wanga kujyamo? Nuko nkiri mutoya. Wari ukiri mutoya? Yes. Ubu gutyo warakuze. Bagutumye umuntu wakuze wazana wowe. Ariko ndi gukura nubwo ndari nakura neza. Ntago wakuze. Nabaye iki? Ahubwo uri ikigori. Kuko sinubu ukuntu umuntu ushaka kujya kurwanira igihugu yiyogoshesha nka Mayira. Ntago niyogoshesha nka Mayira ahubwo niyogoshesha nka Marcus. Marcus? Yes sir. Ba Marcus nta musirikare n'umwe witwa Marcus ubaho. Aba wirwa gutaro Doviko. Oya. Babita ba ngabo nziza. Habimana. Ba Habimana. Mukangusi. Ba Harerimana. Habyarimana. We warukomeye ariko. Ndakomeye. Nuko ba Habyarimana. Ba Tegekimana. Nibo basirikare. Marcus ntago ari umusirikare. Ndumusirikare turamuze twari niganye. Ahubwo ni ikihebe. Wowe bita Jean Paul Marcus. Jean Paul we ni umusirikare ariko Marcus wapi? Marcus ni izina ryo hambere. Yego. Warukomeye. Ibuye. Nanjye ndakomeye. Okay. Nukuvuga ngo iki kiganiro nagahoraho. Abadukunda baradukunda. Abatwanga bakomeze batwange. Birabareba.